on Patu TV show. Please, niba bwambere agira ngaha, kora subscribe, like, comment and share, ujoininge umuryango wacu, abantu bagira urukundo, abantu beza, abantu barimbye, basupportinga. Umuntu wese wakoze subscribe umuryango wacu wa Patu TV show. Imana y'amahoro ikomeze bane namwe, murabantu beza. Igi bashyigikira mu byo mukora byose kandi igi bahereza abantu bakunda n'ibyo bifurije. So niba uri umuntu mushyashya ugiye kutujoininga, banyita Providence, umutware wanjye bita Patrick. Abakunzi ba Patu baramuzi, wowe niba uri mushyashya ubwo nawe uzagera uzamubona. Uyu munsi na gari ni ubwa mbere njye kuri kamera ni njyenyine. Nduma mfite isoni, ndazifite sera? Oya. Ni ubwa mbere muze kumbwira niba nagerageje. Urumva iyo ari ubwa mbere ugiye kuri kamera wenyine, ubusanzwe umupatina wanjye bari hano turi kuganira, none ndi njyenyine, ni nkaho mbese umeze nk'aho uri kwivugisha. So I hope ko biri buze kugenda neza. Ndabakunda cyane. So uyu munsi rero nifuje ko tuganira ku kintu abantu benshi bakunze kutubaza, abatwandike inbox, abaduhamagaye, abatwandike kuri Instagram. So ndavuga byaba byiza tubiganiyeho nkabisharinga n'abandi bose. Ushobora kuba ufite mukuru wawe, murumuna wawe, cyangwa n'abateganya kubikora, cyangwa ukanabimenya ukabigiraho notio ku buryo hagira umuntu agusaba nk'iyo serivisi ukaba wamufasha haba byumvishije. Ngewe ndasharinga experience yanjye, buri wese experience iratandukanye. Ibyo tujya kuganiraho ni uburyo udekara umugabo wawe cyangwa umufasha wawe ari mu yindi kontina, ari nko mu Rwanda, mu Burundi, muri Congo, muri Uganda, muri Tanzania, nyine mu bindi bihugu bindi byo hanze. So njye ndasharinga uwanjye namudekaraye ari mu Rwanda. So hari fomu ebyiri zitandukanye, hari fomu ya I-70 na I-30. Njye nakoresheje I-30 ikoresha ufite green card cyangwa ufite ubwenegihugu, niba ntibeshye. I-70 ni babandi nyine ukigera muri Amerika hanze wenda gusize umugabo inyuma, umufasha wawe inyuma, and then ushaka gutuma udekarara nyine. Urabizi ko iyo ukigira no ukamudeka nta byangombwa uragira, akenshi baza aza nk'uko nawe waje, aza nyine ategewe na OEM nyine nk'uko natwe twa process yo kuza byagenze. Ariko iyo ukoresha I-30 ni wowe umutegera byose nyine, wowe ubyikorera. So ndababwira ibyo njye nakoze, sharing experience yanjye, hari ubundi ugiye kubikora cyangwa hari uzafasha. So iyo ugiye gutangira kudekarara umuntu wawe ukoresha ifomu ya I-30 nyine uzi application bisanzwe, ushaka umuntu ugufasha. Akandi kantu kandi njye ntakunze, wowe nanjye nabiko imyaka itatu igiye gushira ageze inaha, urumva ubwo ni igiye kuba ine mbikoze ntangiye kesi. Ukibitanga ibyo banakubwiye ati uzashaka umuroya nyine umwishyura amafaranga menshi, umuntu wabaza vuba ikindi biki. Kandi ngenya nibaza se uwo muroya ko atarinda kujya muri immigration ngo ajye kubabwira kesi bayikore ko ari umuroya amaze vuba, nyine nabonye atari byo. Bitewe n'ibyo nge ni experience, nge nshatse umuntu wankoreye wamfashije, asanzwe abikora nyine afasha abantu benshi, ntabwo ari umuroya nyine, ni umuntu usanzwe nyine ufitemo experience wafasha abantu benshi, yemba benshi cyane pe, kapo nyinshi yagiye ahuza yafasha abantu benshi cyane. So atuye muri Canada, kuko ibintu byose nyine bari online niwe wamfashije, byose twabikoraga kuri telefone. So iyo wohereje application yawe hari amafaranga wishyura amadolari 500 niyo ni 25. None iyo wohereje application nyuma y'icyumweru iyo application yawe bagezeho bakohereza urwandiko rwo Rwanda uzaba ukipinge neza cyangwa ukipinge zira risiti namba ziba ziri hejuru, nizo zizajya zigufasha gucekinga status ya kesi yawe. So iyo urwandiko ruje nyine bakubwira ko kesi abayibonye n'igihe runaka bigomba kuzatwara, urumva ni estimate, ushobora kuba watinda gatenda y'umwaka n'umwaka n'igice bo nyine baraguhara estimating, ariko hari umuntu waje mbere yaho cyangwa akaza nyuma yaho bitewe n'ukuntu kesi yawe yagenze, cyangwa bitewe na ambutiyaje iri mu bintu bya migration, ntabwo umuntu aba abizi. So izo resiti namba zikipinga, iyo bamaze gusubiza gutyo bigufasha guhita ukreatinga akawunti. Ukreatinga akawunti ugiye kuri za webusayiti za migration USISS whatever,
wa creating account kuburyo nawe uzajya wicheckingira case status ya case yawe uko umuntu niba yagukoreye yagufashe kuza application ntabwo bivuze ko ari inshingano ziwe kujya ahora gucheckingira nyine ha ibintu byawe bigeze nawe ko no ubabaye abantu bajya baca umugani mu Kinyarwanda ubabaye ntubandura urugi so ni wowe nyine ugomba kujya wicheckingira wabona hari nk'impinduka bitewe nuko utabimenyereye utabizi ende ukamubwira ibintu bigakomeza so aho ngaho nyine yoheje so ni process ni urugendo rurerure ushobora gutwara umwaka n'imyaka cyangwa ingahe ariko ubwo ndabivuga mu minota mikeya excuse me iyo uyohereje ego iyo uyohereje urategereza so iyo ibaye approved ko ucenga status yawe hari wakoretse case yabaye approved iyo case yabaye approved bahita bayisendinga aho bita muri national visa center nawe byumve national visa center aho ngaho bajya batanga na za visa igeze muri national visa center niho bagusaba ziriya dokima zose ama pay stub yawe ntuza certificat ya mariage nubwo warabitanze mu gutangira ariko niyo kesi igeze muri national visa urongera ukabitanga wongera ugatanga ibijya gusa nka bya bindi watanze ugitangira kesi yawe ariko hari ibindi ugenda byongeramo urumva hari igihe wacemo nk'umwaka muremure bakakubaza nyine ama W2 ama pay stub yawe ushobora kuba warahinduye isi adrese nyine ibintu byose hariho banagusaba criminal record y'umutware wawe na pasiporo y'umutwara wawe nyine ibyangombwa byinshi hari ahantu bitangira none kandi kandi numva ari byiza ko umuntu yamenya hari amafaranga runaka bagendera ugomba kuba warakoreye ku mwaka ya sponsoring umuntu ugiye kuzana ida nyine niba ari ibihumbi hejuru ya 27 ku mwaka ntabwo ndi kubyibuka umuntu uri kudekara uzamubaze aho kanza akamaze mbere yigiye kugira ngo uzamenye niba umuntu wawe ugiye kudekara niba ari uzamusponsoringa cyangwa uzashaka umuntu uzagusponsoringa umuntu ugiye kuzana so noneho iyo wowe utageje kuri ayo mafaranga wifashisha nk'undi muntu umuvandimwe wawe se umubyeyi wawe uba warakura amafaranga nyine hejuru hari umubare w'amafaranga bareberaho ugomba kuba warakoreye ku mwaka byemewe ko wakwishingira umuntu akaza mbese baba bavuga ngo aramutse aje akaba atarabona akazi niba ufite ubushobozi bwo kuba waba uri kumutunga muri iyo minsi atarabona akazi reka ariko nicyo wabishatse kuvuga so rero akantu ukamenya niba utayakoreye nyine uzashaka umuntu uzagufasha arabyoroshe nyine dokima atanga nkeka ni sosiyete sekiriti ye ibyangombwa bye nyine n'ama W2 agaragaza amafaranga yakoreye kugira ngo amusponsoringe ako kantu ukamenya iyo ugeze muri national visa center akenshi ntabwo ikunda kuhatinda kabisa iyo ugize amahirwe ngiye nagize amahirwe kuko na dekarayi nta bwenegihugu mfite nyuma y'amezi 9 nohereje apulikesheni ubwo apulikesheni ikiri aho ngaho ikiryamye nkimara kubona ubwenegihugu ikintu nakoze nahise mbohereza kugira nyine na apudetinge sitarasi ya kesi yanjye urumva nohereje apulikesheni ndi umurezi nyine ndi umupamanenti rezidenti ifite girini kadi rero nari mfite kwa apudetinga bamenyesha ko ndi umwenegihugu nabyohereje mu kwezi umva umunsi nyifata ubwenegihugu nahise njya kubyohereza ndabyibuka nawe kuri 23 z'ukwezi kwa 9 muri 2020 umva bwakeye mu gitondo njya gukora kopi ndabwohereza hadaciyeho iminsi ngaho nta n'iminsi nyinshi yaciyemo mpita njya gucekinga kuri ya webusayiti nawe mbye nsaba kesi yanjye yabaye apuruvudi ubwo ntangira gukusanya dokima zose numara kubona kesi yabaye apuruvudi purize uzakusanye dokima zawe zose ku buryo bizagera muri nashino viza senta uhita ubyohereza kubera ko iyo yabaye apuruvudi njye nta rwandiko nabonye rumbwira ko kesi ngo nyine rumbwira yuko wari ibintu ufite gutanga gusa wowe yabaye apuruvudi yageze muri nashino viza senta izo dokima zawe uhita uzaporodinga noneho ugakurikirana ibintu bigeze aho ngaho so iyo ugeze muri nashino viza senta nyine bagusaba izo dokima zose ama kiriminoli kodi y'umutwara wawe pasiporo ibyo byose nyine
none ntabwo igikunda kwatinda kuko batayohereza muri ambasade ya Amerika ya ambasade y'igihugu cyo umutware wa barimo nkanjye ari mu Rwanda ngo babirije muri ambasade yo mu Rwanda nyine muri ambasade yo mu Rwanda noneho mbere yuko iyo bayohereje muri ambasade yo mu Rwanda babihereza baguhaye n'itariki uzakora interview baguscheduling itariki mva bayiguteguza mbere y'igihe kabisa ndabyibuka iyacu bayischedulinze mu kwa gatanu babitumenyesha mu kwezi kwa kane kwa gatatu bakumenyesha mbere y'igihe kubera ko hari ibintu biba biri kwayaringa ufite gukora mbere y'uko umunsi wa interview ugera so umunsi wa interview mbere y'uko ugera abagomba kujya nyine biriya byo kwa muganga guterwa ziriya nshinge ziriya vaccine rwarifisha agomba kuza gushaka criminal record nyine hari twangombwa baratukubwira kuri liste y'ibintu ufite gushaka mbere y'uko ajya muri interview kandi uvuke ko najya muri interview urumva za document zose wohereje kuko abari electronique kuri National Health Center umutware waba afite kubyitabana abifite mu ntoki muri interview izira sentika za mariage amakriminal record nyine byose bisabwa byose ibyo wagiye wakoding muri National Visa Center baba bikeneye kubibona face to face nyine abifite mu ntoki zawe ukamenya and then abasuka nashobora kuba ari nkuru tukumva kandi nkomeze naza kwibagirwa sigaye nibagirwa ubusa abafite kuba zifite dokima zose mwaprodinze kumva byagabiriya ari online afite kubitwara nyine in person abifite mu ntoki ze akanze nasimbuka muri National Visa Center niho wishyura amafaranga ya visa ntabwo aba ari menshi na niho wishyura aya green card kuko nk'umugabo wanjye ageze hano afite green card ntabwo yita itinda nyine ayitiza kandi iyo umuntu wawe umudekara akaza aho ufite ubwenegihugu we nawe abonera ubwenegihugu imyaka itatu mu gihe twige bisanzwe ari imyaka itanu ariko we imyaka itatu agomba kuba yabwapuritse akaba yabubona nibyo ntanibagirwa and then izo dokima nyine zishaka akajya muri interivyu yagiye muri interivyu nta nyine wabizeye ko umuntu agiye kuza ni bakeya ni abantu babiri ngewe nzi byanze ntabwo nzi impamvu ariko ni gake cyane byanga biba biterwa niba uwo muntu ni nka mistake umuntu akibeshya ukabeshya kandi abantu baba bareba aho wagiye hose ni babiri nzi byanze kandi iyo byanze ntabwo nzi ngo bigenda gute niba wabwirwa ukapfika undi bushyashya nawe bigenda gute abo ntabwo mbizi ariko ntabwo bizanga wowe uri kubikora ntabwo bizanga bizakunda and then yakoze interivyu nta n'ikimwe cyagicamo twe ashobora gukora nka interivyu kwa gatanu nko ku wundi wa gatanu uzakurikiraho nyine yapasinze birangiye bakamuha kuzagaruka aje gushyikira pasiporo ye irimo na viza urumva viza yabonetse ashaka yurira indege uwo munsi ngiye nka sheri wanjye yayifashe kuwa gatanu yurira indege kuwa gatanu nijoro yaravuze ntabwo ayirarana agomba kurara aje kandi koko murabyumva iyo umaze igihe kirekire birababaza nyine ntabwo ari byiza ni urugendo rutoroshye ni urugendo rusaba kwihangana amagambo aguca intege hirya no hino aba ari menshi urabizi noneho iyo uri andisitanse n'umuntu mukundana murabizi ibintu by'amakapo nyine aba ari byinshi cyane so niba aho uri ukihanganye ugishikamye ugikomeye ku rukundo rwawe tegereza vuba araje kandi imana izabahe guhirwa mu rugo rwanyu ni ibintu biragoye kubivuga gutyo nyine ukumva wowe uri kubyumva utarabikoze cyangwa utarabinyuzemo urumva ibintu byoroshye ariko ntabwo byoroshye na gato urumva izo porosesi zose uri gukora hari aho bigera bigatesha umutwe utegereje umuntu wawe urumva kuba nyine ngo warashatse amezi atandatu agashira utari kumwe n'umugabo wawe cyangwa utari kumwe n'umugore wawe ni ibintu biba bitoroshye ariko at end day birakunda kabisa shikama ku rukundo rwawe
urumva yakoze interview ugapasinga ugafata visa ya nyina uramukatishiriza indege agahitaza akagusanga ubundi mugakomeza mukikundanira ya mvune bya bicantega wowe nabyo ntabwo ngira kubyibuka trust me wabikoze arabizi ya mva nyine nta kintu kimwe ngira kuba kabisa iyo ngeragera ya ngira ngo ndi kurota hasi ho karaza nagiye nyine ujya ugira ni inzozi kabisa kuko uzi uburyo bigoye ujya uvuga ngo finally umunsi wategereje urageze so ni ibyo ngibyo ku bantu bambajije hari aho utasobanukiwe wambaza muri komante cyangwa ukajya kuri Pacu TV kuri Instagram ukanyandikira ngo ngiye manager wa iyi account I'm just kidding ida Patrick yagusubiza cyangwa njye nagusubiza ariko nkeka nabivuze mu ncamake ariko ni gutyo njye byagenze ngo nakubwiye process yanjye buri wese afite process itandukanye gusa kandi kandi nazabiye umuntu uzakubeshya ngo ushaka umuroya umwishyura akayabo k'amafaranga ngo umuntu azaza vuba ntabwo tujye tuba nyine tujye tuba tujye dufunguka mu mutwe ubundi urumva umuroya uretse kugufasha kuzuza application nawe akayisabumitinga urumva hari ikindi kintu afite kuba yakora kugira ngo kesi yawe yihute nkeka ntacyo inzi bangahe ngiye hari umuntu inzi sinzi najya tureba nkijya kudekara muganga yarambwiye ngo hari umuroya ngutuye ahantu runaka ngo umuhereze ibihumbi ngo bitanu by'amadolari ngo umuntu wabazira amezi atandatu wowe se uzi yigeze uwanjye yaraje umuntu we ntawe yigeze aza uretse ko bitarangiye neza nyine byarangiye nyine batabanye ubwo buri wese aciye inzira ze ariko ntabwo ari umuntu uzakubeshya ngo umuroya bityo ntabwo umuroya azaguca amafaranga menshi guca amafaranga menshi ntabwo bivuze ko umuntu ngo barazira amezi atandatu ntabwo abantu bajya muri migration ngo babikore shaka umuntu wabikoze ubifitemo experience uzagufasha kuzuza application neza ubuze aho bigoramye akabigora mu buriya ubuze ibyo bagusabye akamenya uburyo amushaka idokima nayo ibyo byaba bibiri ubundi ushaka umuntu agufashe bagusaba dokima muyaprodingira ku gihe ubundi umuntu aba azaza ni urugendo rutoroshye ni urugendo nyine rusaba gushikama nyine ukabuze icyo ushaka kandi byose ni urukundo hatari mu rukundo ntabwo byakunda ariko hari urukundo byose birashoboka so nkeka ni ibintu byo nafite ko twaganira wakoze waneza amatwi tukaba dusoje ndabakunda cyane please mukore subscribe like comment and share munyereke urukundo mumbwire ni muri komantere niba nabigerageje mu mpera ndabakunda cyane amahoro y'imana akomeze abane namwe I love you guys bye.